uti dufite ibisubizo twebwe ntidutera ibibazo reka turebe n'uyu wundi wo mu rubyiruko mbere yuko nshaka nyuma abashesha kanguhe kuko urubyiruko ntirwakwiheranije jambo rwonyine twumve ko nabo yadukubita ingabo mu bitugu nitwa Nyambo mba mu Faransa nashatse kuvuga ku byo wa muganga mugenzi wacu wa Liège yavuze bya flux za information ziza kuri internet zikaba nyinshi cyane none abantu bagashidikanya cyangwa se bakabura gisubiza njyewe ndagira ngo mbabwire ko ako kazi ka communication cyangwa se gukora ikintu kimeze nka monitoring ariko kitari kujya guhangana nabo ngo bavuge ibintu na kazi kacu mu makipe matoya abantu bagomba guhura rimwe mu cyumweru rimwe mu kwezi hanyuma ambasade zirahari nari nabiganiriye n'umugabo umwe kuri ambasade y'u Faransa ni ikintu twebwe twagombye gukora kandi ndababwira impamvu no kubera ko abantu baba hanze akenshi hari avantage bafite zo kuba bafite akazi bakaba bafite systeme babamo ariko bibagirwa ko hari abantu babi Rwanda babyuka buri gitondo bakora akazi akenshi batabara amasaha hanyuma bakagira n'igihe cyo kujya kwiyokipa cyangwa se kwita kuko u Rwanda ruboneka hanze kandi twebwe tuba hanze nge ndumva abantu bari hanze aribo bagombye gukora yo ako kazi it's just our job kuburyo nta muntu ujya guta igihe ngo ave mu bibazo by'u Rwanda biri Kigali hanyuma ajye no hanze kwita kuko u Rwanda barureba hanze none nitwebwe twagombye kubikora aho ngaho turi icyo iyo dosiye ikabivuyeho n'ikibazo cyawe kikaba kirarangiye asante cyane urakoze cyane si gitumye kirangiza ndabona duhuriranye wala twabanza tukumva ibisubizo by'ibibazo birangiye tugashaka irindi tsinda mu nyuma murakoze Uwamu bukonya. Imbabazi. Nyirango ni igitekerezo yatanze ni igitekerezo cyo gukomeza. Naho nibyo yavuze by'imbabazi zatanzwe ku basaza ntabwo ari byo bwa mbere sinaba ba mbere. Ngira ngo imbabazi no gushaka gukomeza kubaka ngira ngo bimaze iyi myaka 14 birakomeza igihe cyose mu byukuri na buriya na bira by'ubutabera byo muri gacaca nabyo bigeze kuvugaho kare gacaca ubwaye buriya nayo ifitemo ibintu bibiri buriya rigamije gutanga ubutabera no kongera harimo no gutanga imbabazi kugira ngo abantu bongere babane niyo mpamvu ubona abantu benshi babinyuzemo ibibazo byabonetsemo ni bike kurusha ibisubizo byavuyemo ikintu cy'imbabazi rero cyangwa uburyo bwo kubaka abantu ngo bongere bashyira umutima hamwe bashobore kuba neza mu gihugu cyangwa babane ibyo ni ikintu gihoraho mu bikorwa byose dukora ntabwo ari ikintu umuntu asaba rimwe gusa cyangwa atanga rimwe cyangwa agira ati ni uburyo bw'imikorere ndabyumva neza ko bizakomeza ariko bigira igihe bibera bitewe nibibaza uko biteye cyangwa uko bihe bimeze icyo rero nasezeranya ko bikomeza
mu byukuri gutanga imbabazi bigomba gukomeza ariko bifashwa nuko nabagomba guhabwa izo mbabazi nabo babishaka babishaka mvuga nabivuza na mbere no kuvuga ngo iyo wemeye kugira ubundi buzima bushya iyo wemeye guhindura imyumvire n'imikorere itandukanye n'ubundi ni yari yarashyize abantu mu cyaha icyo gihe byorohereza kugira ngo imbabazi ziboneke birajyana rero ntabwo umuntu areba kimwe gusa ngo yibagirwe ikindi ariko icyo navuga nuko twifuza ko byakomeza bimwe byaba nibyavuzeho ngira ngo nongere nkoreho ngire icyo nabivugaho ibyo abavuga bavuga ko iyo ugiye mu murongo muzima yo uyumvishije ko hari nizo mbabazi cyangwa n'ibindi bikorwa bigomba kugira umurongo muzima wo bakabikurikiza ko babyita ko bayobotse kuyoboka kubwira umuntu ngo yayobotse rimwe na rimwe niterabwoba ariko kuyoboka ibitekerezo byiza bitwaye iki se ubundi iyo igitekerezo ari cyiza iyo igikorwa ari cyiza kugera isano n'icyo gikorwa cyangwa n'igitekerezo ntawe bikwiye gutera isoni iyo wahisemo ukwiye kubihagararaho ntuterwe ubwoba n'abagizi ba nabi ahubwo buriya kandi abantu bagira nabi abantu bagira ibitekerezo bibi mu by'ukuri burya ni n'abanyabwoba nta n'imbaraga bagira burya ni niyo mpamvu rimwe bashoze intambara wagira icyo bakoraho bakavuza induru bigasa nk'aho ubundi se ushoze intambara ugira ngo biragenda bite ibyo bavuze gufasha imfubyi kugira ngo abantu batange umusanzu ibyo ntacyo ndi bubivugeho abashaka cyangwa abanashoboye gufasha ni byiza iteka ko bafasha ari izi mfubyi ari no mu bindi bifasha kubaka ubuzima bw'abantu cyangwa igihugu ibyo gusaba imana no kuyisaba imbabazi ibyo ngira ngo nibyo abenshi bakora buri munsi ntabwo abemerera imana bayisenga uko babishatse ibyo nta ibyo rwose ni uburenganzira bw'abantu ibintu byo gusenga no gusaba imana ibyo ndumva nta umunsi wose wabikora igihe ushakiye ni byiza ibitekerezo bijyanye na Université Populaire bijyanye n'imyuga ibyo ngira ngo nabyo biba mu bikorwa ahubwo ibintu by'uburezi kujya mu maboko y'abantu bikorera bagashoramo imari yabo bakigisha ibintu by'imyuga ibingi bimaze no gukorwa biragenda bitera imbere ubwo ni ukubyongera imbaraga umunsi kwibuka abazina uyu munsi yari padiri musenyeri yari yabaye musenyeri nyirango musenyeri Kagame byo ndumva izina afite rifite umwanya rimuha ngira ngo abantu bazabyigaho barebe izina ry'ibikorwa ntabwo ari uko twitiranwa navugaga ntabwo ari kwitiranwa navugaga izina rye ry'ibikorwa bye ni izina rizima ubwo
kwimwibuka ntabwo byaba bibi. Munyakazi eh? Oh, yeah. Hari uwavuze ibijyanye n'inzibutso ndumva nabyo ubundi hariho gahunda yabyo ngira ngo abantu bayongeramo umurego ibyo yavugaga baka abantu bakareba uko byakwitabwaho kuko nti amazina y'aba bantu cyangwa n'imibereho yabo ntibisibangane. Hanyuma nagira ngo nshimire na asosiyasiyo y'aba bise Young Professionals cyangwa se urubyiruko ibyo bakora ibyo bashaka gukomeza gukora, nagira ngo mbashimire mbabwire ko bifite inkunga mu myubakire y'igihugu mukomereza aho ngaho. Hanyuma nibya ngira ngo na comment ya nyuma umugabo yavuze by'abantu bo hanze ko ari bo basobanura, abantu bose basobanura ariko abo hanze nyine kandi baba bafite ibikoresho byinshi byabafasha kugira ngo basobanure, birajyanye n'ibyo ngira ngo nari navuze na mbere, ibitekerezo byajya hamwe abantu bakagerageza gusobanura, abantu basebya ntibabe ari bo bagira ijambo ryumvikana ry'abantu bubaka cyangwa bavuga ibizima cyangwa bakora ibizima ntirigaragare ngira ngo ibyo byumvikanye ngira ngo byari ibyo. Nyakubahwa ambasaderi wampaye kujya mbagezaho mikoro, umwanya yampaye ndabona uriho ushira, ariko namusabaga ko yasubira akankundira nkabwira bane batanu yenda bakabaritse okay. Batanu nuko ndahera ku mutegarugore hano ejo atazansebya. Ntabwo nsebanya. Nitwa Yolanda Mukagasana. Icya mbere mumbabarire, ndabanza kubwira Evode ko nubwo ari umukuru wa diaspora ambabarira ariko ntiyumvise muri diaspora avuga. Turaziranye, ni inshuti, tumaze imyaka irenga 20 tuziranye ariko diaspora yavuze.